Yesu ashimwe, turabasuhuje bene data dusangiye gucungurwa n'amaraso ya Kristo Yesu. Twizere ko mugubwa neza kandi munyurwa n'ibinyura ku Gakiza TV ndetse namwe mukurikira agakiza.org. Turabashimiye cyane ko mubana natwe umunsi ku munsi. Nkuko bisanzwe mukurikira ijambo ry'Imana ku Gakiza TV ndetse n'inyigisho zitandukanye zaba iz'umuryango, izirebana n'ubuzima n'amateka yaranze intwari zo kwizera. Kwizera ko bibanyura kandi bibubaka umunsi ku munsi. Uyu munsi twifuje kubagezaho inyigisho igendanye no gufasha. Turekure, dutange kandi dusengere abashonje ku isi. Mu 2017, umugabo witwa Saidi, umuhinzi mworozi wo muri Somalia, yapfushije amatungo menshi. Yari afite abana 14. Icyo gihe yavuze ko amatungo yakomeje gupfa, atewe impungenge n'uko abana bari bo bashobora gukurikiraho niba hatageze igikozwe. Ibi byatangajwe na World Vision, umuryango wa Gikristo utanga ubufasha bwo gutabara imbabare ku isi. Nitwa Byiringiro Daniel, ndi kumwe na Nyiramana Vestine. Inzara ni ikibazo kibasiye inyoko muntu guhera mu myaka 2000 ishize, kandi kugeza ubu binakomeje kuzahaza abatuye uyu mubumbi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ibiribwa ku isi, World Food Program, rivuga ko inzara ari iri ku isonga mu bihangayikishije ubuzima bw'abatuye isi, aho umuntu umwe kuri batatu bafite ikibazo cy'imirire mibi, naho buri masegonda 6 umwana umuri munsi y'imyaka 5 apfa azize inzara. Noneho umuntu umwe ku bantu 8 mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere aryama ashonje buri joro. Ni raporo yashyizwe ahagaragara n'uyu muryango mu 2017. Niba koko ikibazo cy'inzara cyari kimeze gutya mbere y'imyaka 3 ku mwaduko wa COVID-19, ubu muri uyu mwaka wa 2020 bihagaze gute? Hari impungenge ko inzara ishobora kuzibasira abatuye isi ku kigero kitigeze kibaho mu myaka myinshi yatambutse. Ibi biratanga kandi bikibutsa umukoro ukomeye abakristo n'abizera Imana bafite muri iyi isi muri iki gihe, na nyuma y'icyorezo cya coronavirus, haba mu kubagaburira, kubatabariza ndetse no kubasengera. Kuba inzara yarakomeje kuzahaza isi ntibisobanuye ko ku Mana byacitse. Imana ihora ikomeza ijambo ryayo, yita ku bakene, igaburira abashonje, ikabaha ibyo kurya kandi ntiyivuguruza. Zaburi 146, umurongo wa 6 kugeza wa 7. Ni we waremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose, akomeza umurava iteka ryose, aca imanza zitabera zirenganura abarengana, agaburira abashonji ibyo kurya. Uwiteka ni ubohora imbohe. Ibyo Imana yiteze ku bantu bayo ntabwo byahindutse, ahubwo iracyaba afiteho umugambi. Igihe Imana yahaga Mose amategeko ku bantu bayo, harimo iryavugaga ko umuntu yagombaga kureka imyaka imwe ikaguma mu murima kugira ngo abakene n'abashonji babashe kubona uko bahumba maze batunge imiryango yabo. Kandi nimusarura ibisarurwa byo mu gihugu cyanyu, ntimuzasarura inkokora z'imirima yanyu zose, ntimuzatoragura ibisigaye guhumbwa. Ntuzahumbura uruzabibu rwawe, ntuzatoragura imbuto ziruhungukiyeho. Ubisigire umukene n'umusuhuke w'umunyamahanga. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Abalewi igice cya 19, umurongo wa 9 kugeza ku 10. Nk'abakristo n'abizera Imana rero turasabwa kugira ibyo dusagurira abashonji n'abakene. Ikindi kandi si ngombwa kujya kure, ahubwo hera ku muturanyi wawe muri ako gace k'iwanyu. Buri mwaka dukangurirwa kwinjira mu rugamba rwo kurwanya inzara no kwita ku bashonje ku isi. Ni ku munsi wahariwe ibiribwa ku isi, wizizwa ku itariki ya 16 Ukwakira buri mwaka. Icyo gihe abantu ku isi yose bavuga ko biyemeje kurandura inzara burundu, ariko si ibi bigerwaho. Ihuriro rishinzwe kurwanya inzara ryitwa Early Warning System Network rivuga ko amapfa ku isi akabije kubera amakimbirane ndetse n'ibura ry'ibiribwa bikabije byibasiye abatuye isi. Mu bantu bagera kuri 70 muri Afurika yo hagati, uburasirazuba n'amajyepfo, n'uburasirazuba bwo hagati ndetse no mu bice bya Aziya. Mu mwaka wa 2017 nibwo ibi byatangajwe.
muri iki gihe sihanganye n'icyorezo cya coronavirus bimeze bite? Ese nyuma yacyo bizagenda gute? Mu mwaka wa 2017, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku biribwa n'ubuhinzi ku isi ryizeraga ko ikibazo cy'inzara gishobora gukemuka. Ryavugaga ko isi ishobora gutanga umusaruro uhagije wo kugaburira abantu bose bayituye. Nyamara abantu bakomeje gusonza kuko badafite uburyo bwo kubona ibiryo bihagije. Kugeza naho mu mpera z'umwaka wa 2019, isi yinjiwemo n'icyorezo cyahungabanyije bikomeye ubukungu bwayo. Turasabwa kurekura tugatanga kandi tugasengera miliyoni z'abantu bahanganye n'inzara n'ibura ry'ibiribwa ku isi. Muri Ethiopia, Kenya, Sudani y'Amajyepfo na Somalia honyine, abana 70,000 bashobora kwicwa n'inzara kubera ibura ry'amazi ubwaryo. Muri 2017 ryagize ingaruka ku bantu miliyoni 22. World Vision nta kitagize ngo ikwirakwize ubufasha ku kiremwa muntu kugira ngo bafashe ubuzima, imirire, barwanye ihohoterwa rikorerwa abana, bazana imibereho myiza, aho kuba, uburezi, amazi n'isuku bikenerwa n'abatishoboye kurusha abandi ngo byose bigerweho. Nyamara ikibazo kiracyari ingora abahizi. Igihangayikishije nuko COVID-19 yasubije ibintu byose rudubi. Inkunga nk'izo zitangira gucika intege. Ni inshingano z'abizera n'abakristo gusengera no gufasha uduce duhangayikishijwe n'inzara mu isi kurenza utundi, kubera ko Imana yonyine ari ifite ubuzima bwa buri muntu mu biganza byayo. Niwe ufite mu kuboko kwe ubugingo bw'ikizima cyose n'umwuka w'umuntu wese. Yoba igice cya 12, murongo wa 10. Nagahinda n'amarira kurebesha amaso yawe ukabona abana bababaye, cyane cyane iyo bafite ikibazo cy'inzara. Muri Matayo igice cya 6 umurongo wa 11 hatubwira ko Imana igenera ibyo kurya buri muntu kuri uwo munsi. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Ariko se ni kangahe ugiye kurya wibuka gusengera abashonje, cyangwa kumva ko umunsi ukurikiye uzagaburira nibura umushonje umwe? Turasabwa kwinginga Imana tubikuye ku mutima, maze igatanga ibyo kurya ku bashonje mu isi. Twibuke ko Imana ariyo mwungeri, ishobora gukoresha abafite inkunga zafasha kurokora ubuzima bw'abahanganye n'ibura ry'ibiribwa n'inzara ku isi. Nahacaho kwinginga Imana twicishije bugufi, tukayisaba ikohereza imvura mu gihe gikwiye imyaka igahembuka, abatuye isi bakabona ibyo kurya by'umwihariko nyuma ya COVID-19. Sengera ubikuye ku mutima abantu bahishurirwa umutsima w'ubugingo n'umubiri. Nubwo World Vision yagerageje gutera intambwe mu kugabanya inzara ku isi, uyu muryango utangaza ko abantu batabeshwaho n'umutsima gusa. Aramusubiza ati, handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Matayo igice cya 4:4. Ikigaragara nuko abantu benshi bakibayeho badafite agakiza, kwizera Imana ndetse n'ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Kandi nyamara Bibiliya igaragaza kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza akwiye kubeshwaho n'Imana mu isi ndetse akabona n'ubugingo buhoraho. Turasabwa gusengana umwete. Yakobo igice cya 5:16. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Umwami Imana we mutsima w'ubugingo n'umubiri agahaza ibyifuzo byimbitse by'ubugingo n'ibyishimo by'agakiza ku bataramumenya. Imana nishobora gufungura amaso y'abantu kugira ngo bamenye Yesu, basobanukirwe ko ari we waje gutanga ubugingo, ari nawe mutsima wamara inzara abatuye isi, kandi bakazahabwa n'ubugingo. Yesu ubwe yaratangaje ati, ni njye mutsima w'ubugingo. Umuntu wese uza aho ndi ntazasonza na hato, kandi unyizera ntazigera agira inyota na hato. Yohana igice cya 6:35. Turabashimiye cyane ko mwakiranye inyigisho umutima ukunze, ko mugiye kwita ku bakene n'abashonje ku isi, by'umwihariko muhereye kuri aho ngaho babakikije. Turabararikira gukurikira Agakiza TV umunsi ku munsi, munyurwa n'ijambo ry'Imana muhasanga, inyigisho zitandukanye, n'ibindi byungura umukristo mu rugendo rujya mu ijuru. Nari kumwe na Nyiramana Vestine, ngende Byiringiro Daniel. Turabashimiye cyane, naho ubutaha.